À la tête d'une importante délégation, l'envoyé spécial du président sud-africain Cyril Ramaphosa, dans la région des Grands Lacs, Jeff Radebe, a formulé le vœu de voir très prochainement l'Est de la RDC retrouver une paix durable, afin que la République démocratique du Congo puisse développer son pays, tout en affirmant que la République sud-africaine s'est dite prête à contribuer au retour de la paix dans l'Est de la République démocratique du Congo, théâtre des atrocités causées et depuis des décennies par l'armée rwandaise sous couvert des terroristes du M23. Notre président est très engagé à approfondir et à développer les relations économiques entre l'Afrique du Sud et la RDC. Je viens de rencontrer le vice-premier ministre Jean-Pierre Bemba et il est également très engagé et déterminé pour que cette coopération puisse aboutir entre nos deux pays. En Suisse, j'ai exprimé un vœu de voir très prochainement que l'ensemble de l'Est de la RDC retrouve la paix et que le Congo ait la paix afin qu'il puisse développer sa population et le pays. Comme vous le savez, nous sommes tous partie prenante de la SADC. La SADC a décidé et a un grand besoin d'apporter la force de sauvegarde de la paix dans les zones à problème de l'Est de la RDC. Son Excellence Cyril Ramaphosa est même déterminé à mettre à disposition ses propres soldats pour apporter la paix. J'ajoute que la coopération militaire entre les deux pays est très cordiale car c'est un moyen important pour voir la paix et de voir l'excellence des relations économiques entre nos deux pays et de voir la prospérité pour la population de la RDC. Ces derniers ont également rencontré les chefs de l'État pour s'entretenir sur la question. Les renforcements de la coopération militaire entre la RDC et la République sud-africaine est l'une des résolutions prises à l'issue des travaux préparatoires de la 12e session de la Grande Commission mixte entre la RDC et l'Afrique du Sud, tenue à Kinshasa en juillet 2023. Kikosi cha kwanza cha Tanzania, SAMI DRC 1, kimeshawasili jimboni Kivu Kaskazini mwezi huu kuungana na wenzao wa Malawi na Afrika Kusini katika operesheni hiyo ya SADC dhidi ya M23. Baada ya makamanda hawa wa Tanzania kufika Goma nchini DRC, wakaambiwa jukumu lililo mbele yao. You must know that you are a threat to M23. Mnapaswa kufahamu kuwa nyinyi ni tishio kwa M23 na hivyo wanaweza kufanya lolote kwa wakati wowote. Jukumu letu hapa ni la wazi kama lile la vikosi vya kujibu mashambulizi ya FIB. Kazi yenu ni kumdhoofisha adui ambaye ni M23 na baada ya hapo tutaambiwa adui mwingine ni nani. Kwa maana hiyo mfahamu kuwa hampo hapa kufanya doria mitaani na kupoteza muda na wakongomani. Tupo hapa kushughulikia tatizo lilio mbele yetu. Tumeelewana? Is it clear? Yes, sir. Any questions? Thank you very much. In Swahili they say karibu. Na baada ya maelekezo hayo, kamanda wa kikosi maalum cha kujibu mashambulizi dhidi ya waasi wa M23 kutoka Tanzania, Luteni Kanali Ayubu Makande amesema wapo tayari kwa kazi iliyowapeleka. Tulitembelewa na katibu mkuu wa SADC ambaye anaitwa Bwana Magosi, aliyeanzia eneo la Goma na hatimaye baadaye akaenda kutembelea eneo la Sake, ambapo katika maeneo yote mawili alishukuru uwepo wetu na akaamini kwamba sisi tutafanya kazi iliyotuleta hapa nchini Kongo katika kuisaidia serikali kurudisha amani pamoja na kuweka utawala wa sheria. Sami DRC 1 kilichopo hapa jimbo la North Kivu kipo tayari kwa ajili ya kutekeleza majukumu yote kama itakavyoelekezwa na kuagizwa na Force Headquarters. Hatua hii ni baada ya SADC kupewa ridhaa na Rais Felix Tshisekedi wa DRC, ambapo kikosi maalum cha kujibu mashambulizi dhidi ya waasi wa M23 kinachukua nafasi ya vikosi vya ulinzi wa amani vya Jumuiya ya Afrika Mashariki EACRF vilivyomaliza muda wake mwaka jana. Pigwe kunguru apigwe. Apigwe! Apigwe kunguru apigwe. Apigwe! Raymond Nyamuhula, Azam News. Tabiyo mwe mwuzi kwa gatandatu, tariki makumia na zuri mwizu pezi kwa mbele, mwe wakane bibiri na makumia viri na kane. Kwa twinje mu studio za umwe huko bisanzwe tumanuka twerekeza mu karere k'ibiyaga bigari cyane cyane mu burasirazuba bwa Kongo aho intambara ikomeje guteburwa hakomeje kugenda tubasesengura uko ikibazo gihagaze
Naho ngaho roho bigeze noneho nyuma yaho perezida wa Tanzania Madamu Suluhu Hassan avuga ati tugomba kuzajya kugarura umutekano mu burasirazuba bwa Congo kubera ko uriya muturanyi uteza intambara turangaye gakeya natwe yazaduteza umutekano mukeya nyuma y'iminsi itatu gusa ingabo za Tanzania zikaba zasesekaye ku kibuga cy'indege i Goma aho twabonye abasirikare spesiyali bakomando spesiyali biganjemo cyane cyane abatirere derite abo twita aba snipers ubwo binjiye mu karere k'imirwano n'ibibunda byinshi cyane n'ibimodoka by'intambara byinshi aho ngaho akaba ari naho uhagarariye ingabo waje wakiriye izo ngabo za Tanzania akababwiye ati ntabwo muzanywe hano muri Congo no kuza guceza cyangwa gukina nabo no gukina n'abakongomani muzanywe no gukubita mu gushwanyaguza umutwe wa 2023 ati kandi umwanzi ukurikira muzamumenyeshwa nyuma yuko murangije 2023 ati ikibazanye hano ntabwo muje gukina n'abakongomani uza guceza kujya gukora buri nkabira mwabonye ya siyaje ikora ati muzanywe misiyo yanyu principale mumenye ku mwanzi wanyu hano ari M23 igihe icyo ari cyo cyose ashobora kubatera ati kandi undi mwanzi muzamumenyeshwa nyuma uwo ni icyo yashatse kuvuga ariko mu bantu bisobanura twa tubizi neza ko gahunda nyuma ya 2023 gahunda ni Kigali kuko umwanzi principale uteye ikibazo akarere ni ubutegetsi bwa Paul Kagame kandi nta shiti bikaba bigaragara mu by'ukuri izi ntambara zirimo zitegurwa nta kindi zigamije uretse kuzacecekesha kari gatsiko ka Kigali kuko niko kaba nyina y'abayazana y'intambara za hato na hato mu karere tongaho mu Burundi naho tamusuri kumeje kuzamuka cyane bahinga bazo Burundi kumeje kwitegura cyane n'umujinya mwinshi cyane ariko ubona ko mu gatsiko nabo ubwo bari bwose ese biragenda bite ko South Africa ivuga iti twebwe tuje gukubita M23 na RDF yiwe Tanzania nayo kuyunze mu byayiti tugiye muri Congo gukubita umwanzi M23 ushyigikiwe na Paul Kagame abarundi bati twebwe turya dukarabye ugomba kuzivuna umwanzi w'akarere ni Paul Kagame ibi bintu murabibona gute ko tubona mu gihugu imbere nubwo Kagame umushyikirano yashatse gushishisha abanyarwanda ngo nibaryame ngo basinzire ngo nta muntu uzamutinyuka ngo nuware ngo umupaka azamwikiza atari ko nyonza arwana nk'umwiyahuzi ntacyo ndimo gutakaza banyarwanda banyarwanda kazi tukarababwiye ngo indagu za magani na nyirabiyoro ziri ubusohoka kuko bose bavuze ko ihirima ry'ubutegetsi bwa Paul Kagame igihugu kizaterwa impande zose none abahakanaga ko igihugu cy'u Rwanda kitagoswe ntibabidusobanurire neza ngo tuzababa bamyamizindaro ya Kigali rwibeshya abanyarwanda mu gihugu kirarinzwe ariko tukaba tubona ko mu by'ukuri haba muri Congo imipaka hose haragoswe i Burundi ni kimwe Tanzania ni kimwe ariko se i Kigali bazi Tanzania icyo ari cyo baba bazi South Africa icyo ari cyose Congo y'iki gihe se barayibona na drone za Skoy ariko umunyagitugu yamo abeshya abantu ba rubanda ngo nibagende baryame basinzire ngo nta muntu uzatinyuka ariko tukabwira abanyarwanda ko ibi byose abanyagitugu iyo bagiye kuva ku butegetsi by'abagurami bamerewe nabi niko bose bavuga bishyiramo akanyamugabo bakabeshya rubanda ibi Kadafi yavuze ati ubwo bagiye kumutira i Tripoli ati baturage nkunda rwose mu gihe gitoya murabuze kuza kubona ziriya mbeba za ntene zikurura muri Tripoli bamuvanye mu isi y'ikirango ibyo umuntu wita Saddam Hussein ubwo abanyamerika bamuteraga nayo niko byagenze ibyo tukatuma tubona ko mu by'ukuri intambara zikomeje kwitegurwa haba Tanzania gitangiye kubyerekana cyane ku biri hariya kuri Tanzania mwumva byose murabibona mu by'ukuri abatabona ko ari iherezo rya Paul Kagame na n'ubutegetsi bwiwe akaba tuvuga ko barimo kwiringanyiza nkana kandi babindi babishaka kubera yuko intambara imitegurwa ntabwo ari iyo kubita 2023 ni intambara ije gushyira ku iherezo wa muntu uhora buri munsi abyutsa ziriya ntambara mu nyungu za imperialiste kaba twakomeye kugenda tubibabwira kuri radiyo umwe ko iyi ntambara twarayikurikiranye tubibwiye abantu igihe kirekire cyane abandi akujya bagumya muri ibyo ngibyo ngo ntabwo bishoboka Kagame ngo arakomeye ngo agize gute ariko ibi byose tukaba twibaza ngo tube iki tugiye kugera hano aho ubona ibihugu byose byo mu karere bigiye guteranira kuri ziriya ngabo za RDF na M23 yiwe inyuma yaho hari Paul Kagame n'abamu baraka ndetse n'abariya kabarebe aho ngaho havuga ni se RDF ritayari kuzarwana izi ntambara
South Africa intwaro yizana hariya nizo yikorera. Tanzania kagamara yizineza ibikoresho ifite ko atari n'umutamiro. Na Kongo nayo ntaga ari umutamiro. Ubu nabwo muri mu mukinisi nabwo bwarazamutse n'ino minsi burimo buripanga. Banyarwanda banyarwanda kazi. Kuki mugomba gupfira umunyagihugu? Kuki abana? Kuki ababariye tunabasuriye tunabakapiteni bumva ko bagomba gupfira Kagame? Nyamara yari mafata indege ze ajya kugura amazi abana be muri za Amerika za California za miliyari 10. Nkebwe abarimo basenyeye utuzu twanyu hariya muri za Banyahe mu gatsata hehe hose. Imishinga yanyu abarimo bayisenya ngo nta byangwa mugira. RDF ba police muri mu biki ba JP muri inyuma ya Paul Kagame. Nimo murabona ko iyi ntambara mugiye kwinjiramo muzapfira umunyagitugu n'undi uzagenda binyina akabasiga mu ntambara muri mese muri mwenyine. Uko ibi nibimara gukomera azafata indege ashyiremo umugore we n'abana be n'abuzukuru yigendere. Mwamwumye inyuma bizagenda gute? Uzasanga mu nzira ndakonte ko mwapfiriye ubusa. Banyarwanda banyarwanda kabe ibi ni ibintu bikomeye cyane turimo tureba kandi kuko intambara mu karere turimo turayireba umuntu bita Blinken ari we Secretary of State wa Amerika ejo bundi yari ari i Rwanda aho yahuye n'umuntu bita Lorenzo akamubwira ati noneho ni mfite icyizere ku intambara ibibazo bya Paul Kagame na RDF ya 2023 bigiye kurangira ati intambara ya Kongo n'u Rwanda igiye kurangira mu buhe buryo marayibona ibibunda birimo bizamurwa mu karere k'imirwano amarayibona imyiteguro ya Kongo imyiteguro y'u Burundi imyiteguro ya South Africa imyiteguro ya Tanzania ariko mwari tuguhari ya bajenerali bose bahiye ubwoba ariko bakabeshya bibane ngo nibaryame basinzire ngo umutekano uruhare banyarwanda ireke guhendana Kagame ntacyo yibitseho yarababeshye ngo afite ibiturika ariko ndakumenyesha ko muzasanga ryari iterabwoba umuntu bita Felix Fachi akaba yaramushakiye umuti kandi uwo muti nta wundi ni diplomasi yabanje kumukubitiramo arangije agakubitira ikinyoma hakorupye aho media hose ibintu byagiye bigaturi ku myanya tugo akaba nta hantu hamwe ashobora gutambuka banyarwanda banyarwanda kazi iyi ntambara Paul Kagame ni intambara imagiye kurwana ariko ikibabaje banyarwanda banyarwanda kazi mukamunika akayigeza ahangaha byaribyo byose muzabona ko mwibeshye kandi mwe mwese muri mu myanya ifata ibyemezo twababwira ngo dufitanye urugamba dufitanye urubanza banyarwanda banyarwanda kazi ibihe birakomeye ntore ntore kazi muri diaspora muricaye muracecetse mwari tugumwe ne utagamba agiye kureka igihugu mu kireba ibi byose agiye gukora umuntu bita Hitler yarabikoze Hitler yaricaye arireba aravuga ngo ni igitangaza ati ngiye ngiye gufatwa abasoviete uburusiya aratera bamugarukanye nyuma bamusanze i Berlin ntacyo yashoboye gukora Kagame nawe aricaye i Kigali arya ibyayi agira gute yibakonwa agira gute ageze hari yongoza ati ngiye gufata kivu zombi nzumika ku Rwanda gukanjya ni gatoya ariko umunsi bazamusubira nyuma abanyarwanda kazi muzabona ko mwatanze abana banyu ngo bapfire umunyagitugu muri rya binyoma bidafite ishingiro banyarwanda banyarwanda kazi ibi bintu birakomeye cyane bigeze aho umwana iranyina ntiyumve iyo RDF babwira Kagame nta kintu yibitseho kandi kizabatangaza nuko azasiga muri mu mukubitwa n'izi ngabo za koalisiyo we yafashe indege private jets zo gukoresha tu yatwaye abuzukuru n'abana be yigende banyarwanda utane ku maso basirikare mukomeje koma inyuma ya Paul Kagame uzabasiga kigendera icyo cyagize cyo tugira abajenerali b'abakabadi tugira abajenerali b'abanyabwoba tukagira abakoloneli n'abakapiteni n'abamajoro b'abanyabwoba tukagira abadepite b'ibiduma batavuga tukagira abasenateri batavuga tukagira abo batwaye mu myanya ifata ibyemezo batavuga ariko ibi byose iyi ntambara igiye kugera aho bose bari mu myanya ifata ibyemezo hari aho bazahurira n'amategeko diaspora nyarwanda ntore ntore kazi muricaye muracecetse mwene utagamba igihugu aracyoretse ijoro yabwiye mu kicyono ngo we ngo nibamutera ngo azarwana nko kwiyahura kuko ngo ntacyo takaza ibintu by'isi yarabivuze ati abantu ntibagira ubwenge ntibatekereza ati ko i Burundi twahungiye bakatwakira ubu twajyayo ko Tanzania twahungiye bakatwakira ubu twajyayo Uganda ko batwakira ubu twajyayo Kenya ko batwanakira ubu twajyayo kisajya kuba ati Kongo ko batwakiriye nimurebe biriyo abantu bari aho baracecetse ikibi kiri Kagame akuri ikibi u Rwanda abantu bareba ibi byose ibyo byabaye kubanaza ngo Hitler yabwiye ko ari ibitangaza ko azarwana intambara n'isi yose ibintu byo Kagame agiye gukora ngo agiye kurwana n'akarere kose reka gitangaje ntacyo yibitseho ziterabwoba kandi baranyije kumwereka ko nta kindi kigiye kurikiraho uretse ubutegetsi bwa Paul Kagame kareke kagira amahoro
kongera tubwire intore ntore kaze tubwire abana muri FPL ba muri inyuma tubwire abasirikare bose ba muri inyuma aho ba JP na special force ba muri inyuma ijo cyangwa ejo bundi muza mutakiri kumwe kandi muzasanga ibyo twababwiye byarukuri kandi mwari he kuri mwarapfiriye ubusa mwarabanye muri mwe barabaye bakajuri tifu nta kubusa mwarapfushije abagabo kubusa mwarapfushije abana banyu kubusa ejo umunya gitugu wagiye mu ntambara z'urufa wagiye mu ntambara stari justifiye kandi twababwiraga banyagana nayo gwana kaza nongere mbisubiremo nyuma y'ibi byose Kagame na FPL dufitanye urubanza nongere mbisubiremo nyuma y'ibi byose Kagame na FPL Kagame na intore ntore kaza dufitanye urubanza iki gihugu mworetse amateka y'icyo zabazwa ba jenerali b'ibigwari ba koloneli b'ibigwari ba depite b'ibigwari ba senateri b'ibigwari araho ari icyo muzasubiza rubanda intambara mu mugiye kubakururira ijo cyangwa ejo bundi ibyo muzabazwa mukomere abanyarwanda mukomere cyane kandi mukomeze mucane ku maso ibintu birakomeye bishobora guhinduka isaha yayo yose umunsi ku munsi kandi radio umwe ntago izabatera na bumya ibasobanuraho umunyeti rwayo urimo kwerekeza iki gihugu kugira ngo tumenye kubarangaza ngo arakomeye kandi umunyeti mu by'ukuri arimo kubayinga cyangwa kugura iminsi yambara igihe kabiri banyarwanda mwari kumwe nanjye Francois mutuye mu kuri radio y'ubumwe nk'ibisanzwe ibiganiro bya radio y'ubumwe na Kadashira turi kumwe turabakunda kandi mugumye mucane ku maso kandi mwitekerezeho basikari mwitekerezeho bakoloneli ba jenerali ba kapiteni ba majoro ba depite mwitekerezeho kubera ko aya mateka agiye kwisubiramo aya mateka hari icyo azababaza murakoze.